mu minsi ishize twabonye abantu basakuje ngo muyango baramwirukanye ngo kubera n'iki n'iki abantu barabizi ku bw'amahirwe tukubonye ubwaruto n'uwicanye na bosi mukuru bavugaga amagambo ntabwo ushaka kuyasubiramo bosi mukuru yatewe n'iki kugira ngo wakire muyango aze kwamamaza inzoga yitwa fimbo tuzi ko iyitwaga united gin byabayemo ikibazo abantu bahita bavuga ngo mwamwirukanye ngo kubera amagambo n'iki n'iki kandi tuzi bajya bavuga neza mu kinyarwanda ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyina so turagira ngo mu gutangiza press conference yacu ntabwo ari press conference iri buze kuramberana kubera ko hari n'ibindi bikorwa bigiye kuberamo hari imbere kandi nabyo bifite agaciro kuri uyu munsi ndagira ngo CEO wacu wa NBG adutangirize press conference atangize press conference yacu kugira ngo tumenye impamvu turi hano tumenye impamvu turi kumwe na The Bench tumenye impamvu turi kumwe ndetse na Muyango na Evelyn ariko namwe tumenye byinshi kuri NBG CEO ikaze yirewe murakoze yarakoze MC ndishimye cyane kubana namwe impamvu rero turi aha ngaha turi hano ku bwa NBG Limited ku batanzi neza nitwa Uraye neza Rita nkaba ndi umuyobozi mukuru wa NBG Limited turi hano rero turi kumwe na wundi NBG dusanganywe abantu batwamamariza abafatanyabikorwa ariko mu buryo bwo kwamamaza kugira ngo products zacu zigere kure ubu rero ni muri urwo rwego dufite amaraso mashyashya abafatanyabikorwa batwamamariza ariko bashyashya n'ubundi hari abandi dusanganywe twatangiranye urugendo rwacu rwa NPG ariko rero ubu turi hano kugira ngo tunabamurikire aba influencers bacu bashyashya ubwo rero murakoze muhawe ikaze twatangira ikiganiro no kugira ngo n'izindi gahunda zize gukomeza murakoze murakoze cyane CEO wacu mbere yo gutangira ndagira ngo wenda tubanze dukore iki gikorwa kubera ko ni aba influencers bacu kandi tugiye kubana nabo muri uyu mwaka hamwe na NBG ku kinyobwa bahisemo turi buze no kumenya byinshi kuri cyo ariko mbere yuko dukomeza reka tubanze dusinye aya masezerano imbere y'itangazamakuru turatangirira kuri Muyango ndasaba protocol badufashe bamuhereze fayili ye kugira ngo asinye na CEO wacu nawe bamuhereze fayili ye asinye nyuma ya Muyango turakurikizaho The Ben nyuma yo gusinya buri brand ambassador wacu kuri uyu munsi aragira icyo avuga niturangiza tuboneho n'umwanya wo kugira ngo n'itangazamakuru nabyo ribaze ibibazo bashaka mu bakeneye thank you baranasuhuzanya banaherezanya contract ku mugaragaro ndabeshya yes sir nice let's take a tour all right nice so protocol iramfasha ziduhereze hano hari umuntu ugomba kuzifata niturangiza tuhita tuzana za The Ben
na CEO. CEO waracyari mu kazi agomba kuzisinya zose. The band ni ya CEO. Okay. All right. Barangiza na none barahaguruka twongera dufashe itangazamakuru kugira ngo nabo bafate amafoto na none barongera bazihereze protocol ubundi twakire Muyango atubwire uburyo yakiriye kwa brand ambassador wacu muri MBG nyuma yaho The Ben. Ariko turabanza kugira ngo tuganire n'undi ma brand ambassador wacu turi kumwe. Okay. Eh muranasuhuzanya ibintu tubishimangire niko bigenda. Eh turabishimangira. All right, so protocol iradufasha. Okay. So reka duhere kuri Muyango ariko mbere ko duhera kuri Muyango turi kumwe na brand ambassador wacu Evelyn. Niwe wabaye brand ambassador niwe batangiranye na MPG agira ngo nawe agire icyo avuga kuri NPG. Mwabanye gute? Niki mwishimiye kuri NPG by'umwihariko kubona umuryango wa NPG ubyakiriye gute? Niki wabasabira cyangwa se niki wifuriza umuryango wa NPG? Yeah, mwiriwe neza. Nitwa Evelyn Murirwa, nige wari brand ambassador. Nige twatangiranye na NPG ngira ngo abagenda mu mujyi mubona ko bose ndi ku byapa. Natangiranye n'inzobe n'imfura ya NPG yitwa United Gym. Uyu munsi rero ndishimye cyane kuba The Ben ndetse na Muyango bagiye gukomeza urugendo, kandi ndibaza ko bazabikomeza neza, bazakomeza urugendo neza ndetse ukabana rwiza kurushaho. Kurara Muyango nawe agire icyo atubwira kwinjira mu muryango wa NPG uyu munsi ubyakiriye gute kuri iki kinyobwa gishyashya uyu munsi abanyarwanda n'isi yose igiye kumenya umuryango wa NPG uyu munsi n'icyo watangariza itangazamakuru abanyarwanda muri rusange n'abakunzi ba Muyango? Why not? Niriwe neza. Nk'uko Lucky yabivuze, nitwa Uwase Muyango Claudine. Nkaba nishimye cyane ko NPG bongeye kugira icyizere, nkaba ubungubu ndi brand ambassador mushya w'ikinyobwa gishya mwabonye. Hanyuma ikintu navuga, ndumva nabyishetse gushimira itangazamakuru, abanyarwanda bose muri rusange, ndetse na NPG yongeye kungira icyizere by'umwihariko ndabigarukaho. Buriya ibindi turaza kugenda tuganira. Murakoze cyane. Alright, so reka twakire The Ben nawe atubwire kwinjira mu muryango wa NPG, kwinjira muri uyu muryango, kubana nabo ku kinyobwa cyabo gishyashya. Uriyumva gute? Ubyakiriye gute? Icyizere kimeze gute mukomeza gutera imbere nka NPG mu muryango wacu? Byakiriye neza cyane. Nibaza ko harimo Evelyn ndetse n'abandi batangiye ndetse bakiri kumwe nayo bakoze akazi keza. NPG is the number one mu Rwanda, no doubt. So ubu tugiye gukomeza n'ubundi ibyo tugiye gushimangira ibyo bakoze kandi tubigeze ndetse no hanze, mbese bishoboka. So barakoze cyane. CEO ndamugarukaho ku kintu gitoya cyane, niki wifuriza aba brand ambassadors bacu bashyashya muri uyu muryango binjiyemo? Nk'uko Muyango yavuze ati bongeye kongerera icyizere, The Ben yaje mu muryango, ni ubuhe butumwa wabaha, n'izihe mbaraga wabaha kugira ngo ejo nijoro dukomeze dutere imbere nka NPG? Murakoze MC. Ikintu nabwira aba brand ambassadors bacu ni ukubabwira ko NPG n'ubundi ni kampani ikunda akazi. Dufite intumbero izagera kure, kandi nabo twabahisemo tubizeye ko bazabidufashamo ibintu bikagenda neza.
baje mu muryango mwiza ukora kandi nabo ni abakozi baze rero dufatanye urugendo kandi twizeye neza ko tuzagera kure murakoze Yes, arakoze cyane amashyi menshi cyane kuri iyi si ihora abafanda ambasadazi bacu so reka dukoreshe umwanya neza kugira ngo tuhite tubaza ikibazo ke John turafata ibibazo bigeze muri bingahe muri bitanu ok ke John 1 2 3 4 5 6 7 abo ngabo twibonye ukuntu dukurikirana so niba ubajije ikibazo rasa ku ntego kandi mu byubahiro byacu nk'abanyamakuru let's focus kuri NBG Let's focus kuri brand ambassadors bacu. Ikibazo kiri hanze ya NBG, sorry for that. Sha. Ubwo nyine hari ukuntu kitari buze gusubizwa kandi muze kubyihanganira, si byo? Murakoze cyane. Twagiye ke John. Ya nuko yakabivuze ntago dutina amagambo ikintu cyo kuvuga kibazo cyane mu minsi ishize twabonye muyango icyamera cyose muyango cyakwenda cyose bose mu minsi ishize twabonye abantu basakuje ngo muyango baramwirukanye ngo kubera n'iki n'iki abantu barabizi ku bw'amahirwe tukubonye ubwo n'uwicanye na bose mukuru bavugaga amagambo ntabwo ushaka kuyasubiramo bose mukuru yatewe n'iki kugira ngo wakire muyango aze kwamamaza inzoga yitwa fimbo tuzi ko yitwaga united gin byabayemo ikibazo abantu bahita bavuga ngo mwamwirukanye wo kubera amagambo n'iki n'iki niyo mwari mukoze gukora amagambo cyangwa byaratewe no kumva ko mushaka kumwamba iyi nzoga kugira ngo ariyo yamamaza byose mujye kubisobanura kugira ngo abantu bave mu gihirahiro so urashaka ko duhera kuri inde si iyo cyangwa muyama si iyo ok kaduhere kuri si iyo ubwo aratubwira impamvu yakiriye muyango muri NBG murakoze cyane ikibazo cyumvikanye ntago gisubiza nkoresheje amagambo menshi kuko kiroroshye abantu ntabwo wabuze abantu kuvuga abantu ntabwo wabuze abantu kuvuga twe icyo tuzi ni uburyo twakoranye na muyango dukorana neza kandi umusaruro twamubonyemo ni wo twongera dushaka ndumva nta bintu byinshi narenze aho ngaho murakoze muyango hanyuma rero ngiye biragoye kugira ngo mvuge nyuma ya CEO wabyishe uvuga ngo abanze mbere yanjye ariko ibyo mvuze ni ubusobanuro next radio ikibazo cyane cyanjye kuri NMG wa NBG NBG mu myaka mike imaze nyimenye ndashaka utubwire ibantu ukoresha kuko ukoresha aba social influencers niba uhereye kuri Eveline Ngirinzi nyiri umujene nawe amaze gukura none ukagera ku bana bato Ben n'abangaba tubwire ibanga murimo murakoresha cyane hari ibigo bikomeye mu Rwanda bikora ibintu ibinyobwa bitandukanye bitajya bigira ingufu zo kugira ngo zishore mu ba banyamuziki wacu kugira ngo nta muziki wacu utere imbere ibanga NBG irimo irakoresha kugira ngo ikoreshe social influencers abanyamakuru abahanzi abakinnyi abasobanura amafilimu ni irihe banga NBG murimo murakoresha kugira ngo mwigarurire imitima y'abantu bakunda imyidagaduro muri rusange icyo cyari ikibazo cyanjye murakoze sinavuga ko yenda ari ukwigarura imitima y'abantu kuko NBG ikunda abantu kandi nabo bakadukunda NBG noneho usibye ko no gukorana n'abantu nyine b'inararibonye nka Evelyne ariko dukunda n'urubyiruko kandi umuntu ushaka gukora neza n'ubundi akorana n'urubyiruko kandi tuzi bajya bavuga neza mu kinyarwanda ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyena tuzi agaciro ko kwamamaza niyo mpamvu duha n'agaciro niba navuga ngo abastari cyangwa aba public figure tuzi akamaro kabo kwamamaza rero ni ikintu cyiza nubwo business iyo uyifite ni ibintu byinshi byuzuzanye ariko no kwamamaza bifite uruhare runini kugira ngo umuntu acuruze murakoze yes murakoze nitwa Eminyawe congratulations kuri Muyango congratulations kuri Ben no kuri Evelyne wayibanje ariko ikibazo nari mfite tubonye Muyango Ben basinya ariko nitubonye Evelyne na wasinya
ikibazo ngiye narigize ibindi mbora komezanya ahariye abana reka bari ko nabyita kubera ko niwe wabanjemo muri ino company. Ikindi kibazo cya kabiri nka boss byagutwaye imbaraga zingana gutya kugira ngo ufata the ben ugafata mu yango bose ukabashyira hamwe kugira ngo ubahereze cash. Reka ajye kuri ben. Ben abantu benshi bazi yuko utanywa inzoga ariko uyu munsi ugiye kwamamaza iki kinyobwa. Ese wasomyeho tukareba tukamenya ko nibyo ugiye kwamamaza wabanje kubigutaho n'ubundi byose ni ahandi. Reka duhere kuri CEO. Murakoze yambajije ibibazo bibiri byose birumvikana. Icya mbere yambajije niba tuzakomeza gukorana na Evine. Murabizi neza koko nk'uko mwabyivugiye dukunda kwamamaza. Rero nubwo ari ba brand ambassador ntabwo aribo bonyine dukorana. Dukorana n'abinfluencers benshi cyane barengera ngo bashobora no kwiba bajya nko muri 50. Ni ukuvuga ngo Evelyne nubwo ataguma ari brand ambassador ariko tuzakomeza dukorana nk'umwinfluencer dukorane bisanzwe. NBG imirimo irahari myinshi cyane mwese ubwo muzazi dukorane. Ibyo twifuza. Ukoze cyane CEO. Icya kabiri umbarije ukuntu imbaraga byadutwaye kugira ngo dukorane na The Ben na Muyango. Urumva hari ukuntu iyo uri kuri ibintu byose biroroha. NBG nyirayo n'aba advisor bose ni abantu bakunda urubyiruko bari kuri bisanzunga ku bantu bose. Ntabwo rero bisaba ibyamiranye cyane amafaranga menshi cyane ahubwo biterwa n'umubano uba usanzwe ufitanye n'abo bantu. Murakoze. Tobe, it's your turn, bro. Nyashobora kudasoma hano ntabwo ko turi kuri paro yo gusubiza turiho tura branding right now ariko ni twicara hariya tugiye kujya muri gara check me out. Thank you. Alright, so harakoze next harahita harakurabanzaho hakurikireho uriya hakurikireho umuvandimwe last question. Yes, nitwa Kamarade. Mbere na mbere congratulations kuri Muyango na Ben. Ikibazo cya mbere ndakibaza CEO. Kubera iki The Ben ari we mwahisemo? Icyo ni ikibazo ariko kikomenye nuko hari ibivugwa hano hanze yuko tugabanye urusaku guys kugira ngo abantu bumve ikibazo neza. Sibyo? Thank you guys. Kubera iki ari Ben mwahisemo guha fimbo? Kubera iki ryo zina kubera iki mwamuhaye fimbo? Icyo ni ikibazo cya mbere. Hari n'ibivuga yuko yaba yarabagoye mu bijyanye n'amafaranga nabyo mubimusobanurire. Ese kontra ifite igihe kingana gute? Hanyuma Ben nawe ndasubira ku kibazo cya mugenzi wanjye. Ben dusanzwe n'ubundi tuzi neza yuko ntanywa ibisindisha biraza kukorohera kwamamaza ibintu utanywa? Igisubizo ndashaka kubaza si ibibazo wabashije mwabisubije. Mwabisubije. So niba mwabisubije ntabwo mushaka kongera kubisubiza wenda. Ni ukuri twebwe nubwo wenda mwatwita ababosi cyangwa icyo ariko turi abantu umuntu wese yemerewe kutugeraho direct adaciye ku wundi muntu. Kandi dukorana n'abantu bose, abantu bose bari mu myidagaduro nicyo dushaka ko tukareba imbibi z'igihugu tukagera no mu mahanga. Yego. Ni karibu rero mwese. Ikindi mwumbajije contract buriya iyo ukorana n'abantu iyo ukorana n'ikipe itsinda mwembi mwemeranwa ubwo nyine biterwa n'uko bizagenda n'uko muzabana. Murakoze. Nihinduka. Murakoze. Nitwa Muvunyi nkorera 3DT Media Rwanda. Ngiye ibibazo mfite ndabibaza ubuyobozi. Ikibazo cya mbere kiragira kiti mu Rwanda dusanzwe tumenyereye yuko ni umuco tumaze kwakira yuko umuntu agiye gusohora ikintu gishyashya akenshi habanje kubasaga ibyo twita ngo ni nk'agatwiko. Ntabwo tuba dufite impungenge yuko mwebwe na Muyango nta kibazo mwari mufitanye bikaba byarabaye agatwiko kugira ngo muze kuza kubona uko musohora fimbo. Ikibazo cya kabiri kiraza kugira kiti uyu munsi wa none ibintu byabereye aha ngaha
ni tutaza kuza gusohoka abanyamakuru tujye kubitangaza biraza kuguma muri kino cyumba the ben mwamugeneye amafaranga mwe mwamugeneye amafaranga are amerope mwamwageneye abanyamakuru kugira ngo tuze kuko natwe tujye kubitangaza fishi urakoze All right. Anyway. Murakoze. Abanyamakuru benshi bari hano yenda ntabwo twagiye dukorana na benshi ariko benshi baratuzi NBG Limited ni company nziza itari igisambo. Dukunda abantu kandi nibyo dufite tukabisangira na bose. Murakoze. So ikibazo kimwe kibajije by'agatwiko ngo byaragatwiko siko oya ntabwo byaragatwiko kubera ko nimba mwarakurikiranye na NBG yaranditse isubiza abo bantu bazanye izo nkuru ibasobanurira ntabwo rero byaragatwiko uko mwabibonye natwe nuko twabibonye ariko twabashije kubasobanurira ukuri kwabyo urakoze urakoze banyita Black naba nimenyereza kubwita ubuzima bukuru kuri Macha Film ikibazo cyanjye mfite ibibazo bibiri ndabaza CEO gukorana n'umuhanzi ni kimwe nko kugera ku bakurikira uwo muhanzi uruganda rwanjye rwa NBG n'akahe kamaro rufitiye aba bombi abakurikira aba wastari bombi icya kabiri ndakibaza The Ben winjiye mu mwuga cyangwa se winjiye mucyo nakwita nko gushishikariza abantu kunywa inzoga za NBG ukeka ko abantu bagukurikira barimo ingeri zitandukanye abanywa inzoga n'abatanywa inzoga bazabyakira gute murakoze murakoze abajije akamaro abakurikira The Ben na Muyango akamaro NBG yabibafitiye NBG ntago ifitiye akamaro aba followers baba bantu gusa ahubwo NBG ifitiye akamaro abanyarwanda bose kubera yuko dutanga akazi ku bantu benshi ikindi kandi tugakora n'ibinyobwa biryoshye umuntu dutanga produit nziza abazifana zikabaryohera zikabanyura kandi dufitiye n'akamaro igihugu muri rusange yenda ibyo yenda bigusobanura ushaka kutabyumva kuko ni iby'imisoro n'ibiki n'ibintu byinshi umucuruzi rwiyemezamirimo akontributinga ku gihugu cye ubwo rero n'abaturage bose bahita babyungukiramo murakoze ndamutse nsubije direct nuko icya mbere nabyo dushishikariza abantu ubundi ni ukuwera ibyo tubabwira testinga cyangwa se kunywa of course mugomba kubishyira mu rugero nibaza ko nanone aba followers cyangwa se abantu bakurikira ku ma social platforms atandukanye ntawe nenda guhindura wakundaga ikintu wakundaga soft drink ngo ugende nywe indi drink itari soft drink ubwo ndi kubwira umuntu wenda wakundaga drink runaka iri muri ya kategori ya ziriya zindi ko hari drink iziruta njye myself na testinze kandi muhamagara kuzana waga testinze pretty much that abata nywa bakunda soft drink could be fine then nabo nakibaza murakoze nitwa Jihad mfite ibibazo bigera kuri bibiri anyita warakoze guhitamo bano bantu ariko Marene yavuze ngo yahereye ku fura fimbo ni ubuheta ni uburiza ni ishya icya kabiri mubaza abanyarwanda bakibona fimbo irabageraho mu gihe kingana gute hanyuma Marene waratestinze uburyohe bwayo n'imfura wahereyeho biryoshye ku kigero kingana gute ku buryo abanyarwanda bavuga ngo imfura ni ubuheta cyangwa urakoze nk'uko Marene yabivuze koko ngo yahereye ku mfura ntabwo ayo mazina yenda tuyavuga tugendeye ku buryohe ahubwo twagendeye uko zagiye zisohoka United rero ni imfura ya NBG kuko niyo yasohotse bwa mbere ikindi noneho kuko hari turi bubigarukeho hariya muri gara
ntabwo fimbo ari bucura nta nubwo ari ni ya gatanu cyangwa ya gataratu hazaza izindi tubafitiye byinshi byiza biri inyuma abanyarwanda bose tubafitiye byinshi murakoze iragera hanze mu gihe kitarenze iminsi icumi ku bantu bari aha babyayibaza uburyo abana bose baryoha ariko hari igihe bagira uburyohe butandukanye imfura ifite uko iryoha ariko na ba bana babyaje icumi wa cumi noneho akaza ari special uratumva nawe yuko nubwo atari bucura fimbo hari n'izindi zizaza ariko uburyohe noneho buzajya bugenda buba bwinshi kurushaho urakoze ikibazo cyane kirajya kuri umuyobozi wa MBG The Ben si ubwa mbere akoranye n'inzoga muri 2017 irangira n'umunani yasinyanye n'inzoga yitwa Bene kwamaze amezi atandatu arayamaza bigenda neza ntekereza ko nshingiye ku bimenyetso ibyo bari bavuganye byarundushye kugeza iyo nzoga ahari hose nshingiye kuba mu ndirimbo mbikorera yakoranye na Shiba iyo nzoga igaragara mu mashusho na Fine na nayo igaragara mu mashusho mwebwe muri close y'amasezerano cyane ko mu Rwanda n'ubundi mwari musanzwe mufite tujya ku maketi mwari musanzwe mwihagije muri close y'amasezerano ye harimo ko igihe agiye gukora ibitaramo wenda hanze igihe agiye gukora indirimbo randi yanyu igomba kugaragara mu mashusho urakoze cyane ariko nk'abantu nkatwe dufite ubunararibonye mu bucuruzi urumva ntacyo twibagiwe byose twarabimusabye kandi nawe atubera umwana mwiza arabyemera urakoze So, Max, ikibazo cyane nyuma dusoze. Murakoze cyane, nitwa Jado Max, umunyamakuru wa Kiss FM. Ndashaka kubaza Boss ndetse na The Ben. N'undi wabasha kugisubiza, mpereye kuri Boss. Tubona ko mukoresha amacupa matoya, atwarika mu ntoki, ashobora kwifashisha kudakoresha ikirahure, ariko hari n'abantu bakunda guteje grotesque. Amacupa manini nyine, ushobora kumara mu mwanya utagiye gufata iyindi. Nabitekerezaho iki nubwo yitwa NBG ntabwo nzi niba iraji ya nyuma ari kintu ese mutekereza kuki ku bantu bameze nka The Ben bashobora kuba bayisomaho ntibishinje cyangwa ba Fuad bameze inyuma cyangwa ba Lucky guys cyangwa nkanjye turacyari muri press conference tuma akadasembuye nubwo karyoha mutekereza iki kuzadutekerezaho kuko u Rwanda rutuwe cyangwa abanyarwanda bari mu byiciro bitandukanye kuri The Ben ndashaka kumubaza The Ben ni izina rikomeye cyane iyo kampani nk'iyi ikomeye igutekerejeho akaba ari we itoranya mu bahanzi bashobora kuba bagera mu gihumbi cyangwa se barenze ni ikintu wakira gute unagihuze n'icyo bita benediction après mariage urakoze cyane urakoze uhereye ku kijyanye n'icupa nibyo koko kampani ya NBG ifite gahunda nziza kandi dufite intumbero izagera kure dufite gahunda yo kuzakora n'amacupa yose ya maritiro ku buryo uzajya ufata icupa ukarijyana no gusaba umugeni bakamuguha urumva ko ari ibintu bishimishije ibyo biri muri gahunda ikindi ukomeje ku ijambo ngo NBG kuri abbreviation ya NBG ngo se ngo G ivuga jini reka yenda bivuga Nobody Business Group Nobody rero ni umuterankunga mukuru wa NBG Limited muraza kumubona ndumva ari ibyo ibintu navugaga niba atari cyiza abantu tukamuha se dufite gahunda yo kubakorera ibinyobwa hari ama energy nayo izo gahunda turazifite ndetse n'amadrinks byose ntabwo twebwe dufite gahunda yo ntabwo tuzahagarara murakoze navuga ko ari umugisha wari uvuze akantu uvuze mu gifaransa ntabwo ku muhanzi cyose benediction après mariage
nibaza ko wenda nabyo birimo ariko nibaza ko benediction kuri njyewe hashobora kuba n'izina ryanjye nitwa Mugisha. So ariko nziburi ndamutse mbaye straightforward nuko ni blessing y'Imana kandi nibaza ko n'abandi bagenzi banjye bose aho bari kwa bisi igihumbi they're doing so well igihe kandi runaka kiragera Imana ikamufungura inzira ibintu nibaza ko bigira steps bigendera kandi nta muntu bisiga kwa icyawe iyo kigeze uracyakira. So arakoze cyane barakoze abanyamakuru n'abatabaje mwihangane umwanya wa dutwaye kandi mbere ari ibikorwa so turahagarare dutwaye kwa muntu iki ashobora kwifashisha kudakoresha ikirahure ariko hari n'abantu bakunda gukeje ka mpesi ari hanyine ushobora kumara imanza itagiye gufatiye ndabitekerezaho iki nubwo yitwaye biji ntabwo nzi niba iragiye nyuma ari ji ese mutekereza kuki ku bantu bameze nka The Ben bashobora kuba bayisomaho ntibishinje cyangwa abafuwate bameze nka cyangwa ba Lucky cyangwa nkanjye banatuma akadasembuye nubwo karyoha mutekereza iki kuzadutekerezaho kuko u Rwanda rutuwe cyangwa abanyarwanda bari mu byiciro bitandukanye kuri The Ben ndashaka kumubaza The Ben ni izina rikomeye cyane iyo kampani nyingi ikomeye igutekerejeho akaba ari wowe itoranya mu bahanzi bashobora kuba bagera mu gihumbi cyangwa se barenze ni ikintu wakira gute unagihuze n'icyo bita benediction après mariage urakoze cyane urakoze uhereye ku kijyanye n'icupa nibyo kuko kampani ya LBG ifite gahunda nziza kandi dufite intumbero izagera kure dufite gahunda yo kuzakora n'amacupa yose abari hano ku buryo uzajya ufata icupa ukarijyana no gusaba umugeni bakamuguha urumva ko ari ibintu bishimishije bitewe muri gahunda ikindi ukomeje kumarira ijambo ngo LBG kuri abbreviation ya LBG ugase ngo G mbuga G ni reka yenda bivuga Property Business Group. Property rero ni umuterankunga mukuru wa LBG Limited muraza kumubona ndumva ni ibyo ibiri. Dufite gahunda yo kubakorera ibinyobwa hari ama energy nayo izo gahunda turazifite ndetse n'amajuisi byose ntabwo twebwe dufite gahunda yo ntabwo tuzahagarara. benediction kuri njyewe hashobora kuba n'izina ryanjye nitwa Mugisha ariko nziburi ndamutse mbaye straightforward kuko ni blessing y'Imana kandi nibaza ko n'abandi bagenzi banjye bose aho bari kwa bisi igihumbi they're doing so well igihe kandi runaka kiragera Imana ikamufungura inzira ibintu nibaza ko bigira steps bigendera kandi nta muntu bisiga kwa icyawe iyo kigeze uracyakira ni itangazamakuru yitabiriye press conference yacu uyu munsi mwakoze gushyigikira NBG mwakoze gushyigikira Muyango mwakoze gushyigikira The Ben ariko mwakoze no gushyigikira CEO wa NBG. Aba rero mpagaze aha ngaha kugira ngo mbahe ikaze
tubahaye ikaze muri birori byacu byiza. Twateguye rero uno munsi kugira ngo twishimane. NPG yateguye uyu munsi kugira ngo dusangire n'inshuti zacu. Twishimire ibyo twagezeho, aho twavuye n'aho tugeze. Kandi twagira ngo uyu munsi twongere tubahurikire product zacu za NPG Limited, izo dusanganywe ndetse n'inshyashya mwabibonye. Hari inshyashya yitwa Fimbo, kandi usibye kubereka amaproduit, turagira ngo twongere tubereke abafatanyabikorwa bacu. Tugira abafatanyabikorwa bacu benshi, hari abo dukorana mu ruganda, hari abo dukorana abasupplyers nabo barahari, ariko twagira ngo tubereke abadufasha kwamamaza iyo product kugira ngo igere kure. Reka noneho munyemerere aka kanya banyuriremo muri make NPG Limited ni iki. NPG Limited ni igikorwa, ni ikigo cy'ubucuruzi kigenga. Twatangiye ubucuruzi muri 2016 dukora ibikorwa bitandukanye, harimo ibijyanye n'inganda ndetse harimo na trading. Trading kuzana ibicuruzwa hanze ukaza ukabicuruza. Ariko mu mwaka w'2022 noneho twarahinduye dukora uruganda rwenga ibinyobwa biryoha cyane byo mu bwoko bwa gin. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ngira ngo hashize nk'imyaka 2 n'amezi makeya. Tumaze rero gukora products zigera muri enye zirenga 5 brands. Twahereye kuyitwa United Gin, tuyita Imfura ya NPG Limited. Yakunzwe n'abantu batari bakeya kuko yaramutse igera no mu mahanga. Nyuma yaho dukora iyitwa American Gin. American Gin ifite flavor ya pineapple, abakunzi ba pineapple barayishimiye cyane. Nyuma yaho twabakoreye iyitwa Ingwe Gin. Ingwe Gin nayo yarakunzwe cyane igera kure, na n'ubu baracyayinywa kandi abakunzi bayo barayishimiye. Twaje gukora n'indi rero yitwa Bombastic Gin. Bombastic yo ikaba ifite flavor ya coconut. Abakunzi ba coconut barayishimiye, n'ubu iracyagenda imaze nayo kugera kure. Ubu rero tukaba twabazanye rero iya gaheza, nubwo atari bucura kuko turacyakomeje urugendo, yitwa Fimbo. Fimbo Gin ifite umwihariko. Ifite umwihariko, I wish ko mwese mwazayisogomeraho, n'abarokore ndabashyira muri ka cocktail bakazungura rwose. Reka rero mbashimire, ni ukuri muri beza, murasa neza, mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Turabashimiye, NPG irabashimiye cyane. Nagira ngo ntatinze nsabe abantu muri urwo rugendo kuva muri 2022 hari abantu twagiranye urugendo, aba influencers, abantu baca umugani mu Kinyarwanda ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwa nyina. Nubwo twiyizeye dukora product iryoshye, ariko tudafite abantu badufasha kuyamamaza ntabwo byagenda neza. Mbese muri business ibintu byose biruzuzanya, iyo utwaye kimwe ikindi ukakibagirwa nta hantu ugera. Ubwo rero nagira ngo nsabe abantu kubwe nawe turakorana, ahamagare abo bantu twatangiranye kugeza ubu. Twahoze hari hanze muri press conference turi gusinya contract n'amaraso mashyashya.
n'aba influencer bashyashya tujye gukomezanya tujye gufatanya ariko nabo twatangiranye turabashimira cyane tugira ngo baze hari Young Grace nawe nagarahagera hari Anita Pendo nawe nyine atarahagera bakeye hari Kalisa ukora kuri BNB namubonye ngo bari hanze hari uwo bita Aurora Nikuze wo muri filime ndetse na Instagram hari Ishkeve atekereza atabashije kuhagera hari Fuadi arahari Icumbi Benjamin ntabwo arahagera mu kiganiro hari Kadafi Pro nawe ntabwo arahagera hari n'abandi Ruvuyanga wo kuri RBA Kwizigira hari Rugaju Bigan Rugangura Axel n'uwo bita Lorenzo nawe arahari ntabwo undi undi ni Muyango ariko we uyu munsi ni umushyitsi mukuru niyo yakomeza yicaye hariya nta kibazo nawe yabanje kudukorera ubu twari tumugaruye bwa kabiri urakoze cyane hari bose aranyibukije hari na Bamenya bakunda gukora ibintu byabo bakabibona biri gutera imbere we akunda gukinira inyuma y'ikibuga akajya abireba ukuntu biri kugenda neza nibyo bimunezeza niyo mpamvu yanze kugera hano kuva mbere ariko ni umuterankunga mukuru wa NVG ibi byose muri kubona niho biri inyuma ndamukunda cyane namwe muzamunkurira murakoze
Choice Live.